Hello guys, mwe mukurikira ibiganiro byo kuri Ejo Media. Ubu noneho nabazaniye abakobwa beza. Cameraman aradufasha nyine aberekane, murabona ko ari abakobwa beza. Noneho ndi kubonamo umukobwa mushyashya tutari dusanzwe dufite. Sonia we musanzwe mumuzi. None reka dutangire kuri uriya we atwibwira amazina ye. Ariko na Sonia ase ni ngombwa ngo yivuge, nawe nyine ubwo aratwibwira igihe ari n'abashyashya bari kumureba. Ndabibwira kandi abambwiye. Hello, meze mutene ko meze neza. Nkuko yavuye ndi mushyashya. Nitwa Jojo. Simuga amazina nyakurira. Yose ni ngombwa y'ababyeyi bakwise. Amazina yanjye nyakuri ni Ingabire Joy. Ayo nkoresha noneho ku mbuga ni Jojo Official. Ndumva ari So murabona rero ko turi kumwe n'abakobwa beza cyane. Banzi Imana ijya kubarema aribo bihitiyemo nyine ukwibaforoma. So ikiganiro cyacu kigiye kwibanda ku rubyiruko rw'iki gihe, imyitwarire yarwo kuntu isigaye imeze. So turibanda ku kiganiro cy'ukuntu abasore muri no minsi basigaye nyine bafite amanyanga menshi yo kuba babeshya inshuti zabo, bakabahisha iwabo bitewe nyine na life babamo cyangwa bakabahisha nk'ababyeyi babo. So rero nano nabazaniye abatumirwa nibo tugiye kuganira kuri iyo nsanganyamatsiko. Ese mwebwe mu rubyiruko muri kubona gute imyitwarire yabo mu babyeyi? Njya numva bavuga yuko ngari n'igihe bahisha iwabo ngo bitewe ngo n'ubushobozi bukeyi bw'iwabo bakagenda babeshya. babahisha iki? Babahisha iki? Babahisha iwabo cyangwa bakabahisha ababyeyi babo. Ese abahungu bakaba bahisha abakobwa cyangwa abakobwa? Oya abahungu nyine ngo tuzo ngo mutuzo kwiyemera cyane. Nese barabeshya nago mwemera. Ariko nyine urubyiruko rw'iki gihe n'urwa kera ruratandukanye nyine ko hasanga urubyiruko rumwe na rumwe rugenda ruvuga ngo nta myaka 100 kandi koko ngo ruranakenya. Urubyiruko rw'iki gihe ngo rusigaye rukenywe. Ariko nyine ngiye ikiganiro ngiye kwibandaho cyane ku rubyiruko rukenywe nyine. Reka tuve kuri topic y'abakize wenda twibande ku y'abakenywe. Njya numva bavuga yuko ngo abasore bakenywe ngashobora kuba ngo yakundana n'umukobwa cyangwa afite inshuti ze muri rusange akaba atazereka iwabo cyangwa azereka ababyeyi biwabo bitewe n'uburyo bameze. Ese mwebwe mubyumva mute? Ngiye kubyumva rero. Urumva umuhungu ukennye n'ubundi ntago hari umuhungu nyine ubukennye ariko ubona ko arakennye wenda muri ako kanya ariko afite wenda kuba ari gutekereza ukuntu yakora akazi agakira. Ako hari n'undi nyine ubona so arakennye nta na gahunda afite yo gukora kumva cyangwa se akaba ari wa mutipe nyine ushobora no kufita akazi ariko agahora akennye asa nabi kubera ko bitewe na mind y'umuntu. Hari n'igihe mu bigaragara abona ko ari umukene ariko aba afite amafaranga ahubwo we atazi ngo aya mafaranga ndayakoresha gute. Rero icyo ngicyo bari kuvuga ngo cyo guhisha ubwo twabivuga wenda nk'abasheri babo kopine. Hari igihe bitewe abenshi bibabaho pe ngenda bazi akaba atakwereka iwabo ede akakubwira n'ababyeyi ngira bitewe n'iki, bitewe nuko na ya myitwarire afite iwabo atinya kujya nta nubwo akenshi nta muntu wakena ngo yage kujya kukwereka iwabo, ahubwo ibiva muri ya myitwarire wowe ufite ukagenda ukamara nk'imyaka 5 utarajya iwanyu. Ukagenda ukabatwa n'ibiyobyabwenge, ukinywera inzoga, ukinywera amatabi, ewana kuzavuga ngo utashye iwanyu ukaba ikibazo. Urumva noneho za nshuti zawe akenshi ikigaro urimo nicyo kiguha inshuti ufite. Nimba ufite inshuti zisinda ntago nawe bakagusinda. Nimba ufite inshuti zazizi nk'amatabi nawe amatabi yawe. Nimba ufite inshuti zisenga nawe urasenga. Rero ababikora utanavuze ibyo byo gusenga buriya umuntu wese cyane cyane nyine abakobwa cyangwa se n'abatipe ndakavuga muri rusange umuntu uri ugomba nyine gufata icyerekezo cy'ubuzima bwe. Ubwo nukuvuga niba uvuze ngo ngiye ngomba kuba inguyu nyine ubawe kandi ukabona
ukabonamo umusaruro mwiza cyane. So murakoze cyane ku bitekerezo byanyu mwe muragenda muduha no muri comment baratubwira nyine uko babyumva. Ngewe nyine muri urubyiruko rw'iki gihe kuko nanjye ndi urubyiruko ndi rugenzi rwabo nagiye mura nabo benshi cyane kuko nyine usanga nk'umubyeyi nyine ashobora kuba akenya ariko atari ku mpamvu ze nawe nyine ari ubuzima ari isi iba yaramwerekeje ugasanga ababyeyi bacu tukagenda tubahisha inshuti zacu. Ese wowe namwe bijya bibabahora? Jewe nkahisha iwacu oya ntabwo byakora. Nk'ababyeyi bawe ukaba wabahisha inshuti zawe, ese nk'igiki nk'umubyeyi yakora? Ndega n'ababyeyi bagira amakosa. Cyangwa se njyewe nahisha mama wanjye aba ari nk'umurozi cyangwa iwacu banyine ari nk'ibintu bakora bidashimana icyubahiro nabahisha. So ikiganiro rero ndumva cyaryoshye cyabaye cyiza. So twibanze ku rubyiruko nyine rw'iki gihe ukuntu rusigaye rwitwara mu buzima busanzwe nyine iki gihe urabona ko urubyiruko rwo kugenda ruhinduka cyane rwitwaza ngo nta myaka 100 kandi urubyiruko koko amafaranga yarabuze mu rubyiruko sinzi niba namwe mwaba mubibona. Ese mwebwe reka mbabaze nk'ikibazo nka mama wawe umubonye yasinze sibyo uri kumwe n'inshuti zawe ako kanya kandi nta kuntu nyine ari nko mu nzira icyo gihe ari nkawe wazitwaramo gute wakora iki? Njyewe nagenda kureba mama wanjye nimba aguye nkamwegura nkamufatira moto cyangwa imodoka ikamucyura. Ntabwo ngiye nakwihakana umubyeyi wanjye ntabwo byakunda. Eko numva bigoyera njye mbona natagaragaza kuko nje baranavuga ngakabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu kumwihakana se biba bimaze iki? Gusinda ni igisebo kuko ngiye nanga nyine umuntu uba wasinze. None se kankubaza nje namwihakana pe. Wowe twabamwihakana? Nje naba muretse kuko nta kintu twakora twahurira mu rugo. So turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Ese niki wabwira nk'urubyiruko ku myitwarire muri no minsi bagenda bavuga iryo jambo ngo nta myaka 100? Oya biyobya abantu imyaka 100 se shuti yanjye nibakore nidukore sibyo dukura amaboko mu mufuka tureke iyo turime ngo nta myaka 100 gute se? Kandi imyaka 100 abantu bayimara. Imyaka 100 abantu bayimara pe bakanayirenza ahubwo cyane rwose. Erega iyo myaka 100 mani yubayeho neza nta myaka 100 irenze iyo undi wifashe neza usize mu biyobyabwenge ibintu bikwicira ubuzima ubaho neza kandi imyaka 100 ukayigira irenza. So ndabashimiye mwebwe rero twabanye muri iki kiganiro tugeze ku musozo wacyo. Uyu nguyu twari turi kumwe bamwita Sonia urani Jojo Official Rwanda. Ufite YouTube channel. So mugende kuri YouTube channel yiwe murebe Jojo Official Rwanda. Twari turi kumwe na Sonia murakoze ciao ciao nawe ubutaha.